Yes, ndagusuhuje nanone ngo uhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje wewe mutaramu tubana kenshi utajya usiba kuba uri kumwe natwe mu makuru tuguhaye ikaze muvandimwe ngwino twibanire muri aya makuru kandi dukomezanye kugeza tuyasoje Ngayo nguko rero niba uri mushyashya ari ubwa mbere waba ugeze hano ku makuru yacu nawe tuguhaye ikaze dukubita iyo subscribe wihute cyane ukande no kunzogera guhera saa kumi n'imwe za mu gitondo uzajya uri kumwe natwe muri aya makuru ndetse udasiba ndabizi neza kutazigera ugira irungu habe na gatoya ahubwo uzarushaho kujya umenya byinshi bitandukanye turihuse cyane tugiye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru Leta Zunze Ubumwe za Amerika igaragaje ubwoba bwinshi bwo kuba umurusiya akomeje ubwumvikane hagati ye na Iran ndetse ahavuyeyo akagaragaza impungenge batewe naho uburusiya bwafashe icyitwa military advanced system weapons bakagifata bakagiha umugabo wa Iran ibingibi byahise mbega bitesha umutwe cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze kubona yuko umurusi uniput Putin afashe iyo mbunda ndetse akabasha kuyiha umugabo wa Iran aho yavuyeyo akatakamba agaragaza abanyamerika bagaragaza ubwoba bwinshi barimo bagaragaza ibikoresho bya gisirikare ndetse n'imbunda zikomeye umurusi yatangiye gufata akaziha wa Iran yibajije impamvu ki Putin yaba yagize izo mpuhwe zo guha wa Iran y'imbunda noneho barabishakisha mu mayeri yabo n'ubwenge bwabo barabibura baravuga bati aho bigeze turabona tukabona isi igiye kujya mu kaga gakomeye cyane niba umurusiya ashobora guhererekanya imbunda n'umunya Iran ndetse akazifata imbunda zikomeye nka ziriya akaba atangiye kuzihuwa Iran ibingibi biragaragara yuko isi igiye kujya mu butiti bw'intambara ndetse ikajya mu bibazo bikomeye cyane kuko Iran kuyiha imbunda ndetse idafite niho kuyibwira iti genda wica abantu bose batuye ku isi cyangwa se uvuga uti uzajya uvuga ujye ugerageza uyimurebeshemo uyimurasemo ibingibi nibyo rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishingiyeho zivuga ati noneho birarangiye Putin abaye intagondwa imwe ruharwa nawe yiyemeje kuba umutuju amanywava ati sinumva ukuntu ashobora gukorana n'ibihugu nk'ibingibi byica abantu bigira umutima mubi by'ibigome ashobora gufata imbunda noneho akazifata akazohereza muri iki gihugu cya Iran ati ibi bintu ntabwo turimo kubimenya neza impamvu ki Putin yakoze ibingibi Putin akiri Biden akiri kwibaza ibingibi ndetse we na Pentagon ye bakiri kwibaza ibingibi baje kubona amakuru bavuga amakuru atari ivumbi avuga yuko izi mbunda Iran itigeze zigura kuri ku Rusia ahubwo bakoze ikintu cyitwa mpanguhe nkuko muzi mu minsi yashize mu kwezi kwa munani ubwo Iran yafataga drone ikazi z'intambara ikaziha umurusi rero nawe mu ibanga rikomeye nkatwa b'abapaparazzi tuba twamaze kuyamenya amakuru yemereye Iran zimwe mu mbunda badafite ndetse amwemerera akagomba kuzimuha nk'iyi ngiyi yitwa military advanced system weapons iyi ngiyi ni karundura ndetse ubwo yayibemereraga ni ukuvuga ngo bavuze babemereye kubaha drone noneho nabo bakazabaha zimwe mu mbunda zikakaye cyane muri ibyo babemereye harimo ndetse no kubaha indege ya CU 35 umunya Iran atarafite noneho ubu ngubu iyo nayo iyo ndege nayo ubu abanya Iran barimo barazigishirizwa mu Burusiya kuko umugabo witwa Putin agiye kuzifata azihe iki gihugu cya Iran ntabwo ibi bintu birimo kugurwa ahubwo barimo barakora ikintu cyitwa syndicate ya ku buryo umwe abasha gufata ku buryo bwumvikane bwabo umwe aha mugenzi w'icyumwe adafite noneho n'undi akagafata icyo afite akagiha mugenzi we ibi rero niho Leta Zunze Ubumwe za Amerika
zigaragarije ubwoba bukakaye cyane, ndetse wanareba ukabona bafite ubwoba kubera imikoranire yo mu Rusiya ndetse n'uyu nguyu wa Iran. Amakuru akomeza avuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze kuvuga yuko ahubwo ubu ngubu igiye gutegura ibihano bikomeye cyane by'ambarigo ku buryo bigomba gufatwa byanze bikunze na Iran ndetse no mu Rusiya, mu buryo bwo gushaka kubaha imbunda za wiponizi bakabasha kuziha igihugu cya Iran, aho Amerika ivuga ko umurusiya nta n'isoni agira rwose, nta n'ikimwaro habe na gatoya kwifata agatekereza guha imbunda Iran. Ati ni nko kubwira Iran ngo genda urangize isi. Ati koko Iran ni gute washobora gufata ikirwanisho nk'iki ngiki ukavuga ngo urakihaye, kabone niyo waba ukitije ngo kirare mu gihugu cyabo incu rimwe byanze bikunze. Iran ihita ikoramo kopi igashakisha ubundi buryo ishobora kuba yabona iyo mbunda yakarundura. Amerika ivuze ko igaye cyane Uburusiya ibyo batangiye gukora baha imbunda Iran. Ati ibingibi namwe turaje tubahagurukire mu bihano twari twabahaye, turabashakira ibindi bihano. Amerika yivuga ko izakomeza kwishingikiriza mu kubahanisha ibihano mpaka bazajya babona ko byanze bikunze bicariye imisimari ishyushye, kuruta uko bashobora gukomeza bakora ibintu bihabanye cyane n'amategeko agenga ibingibi izi mbunda tugenda twirwa dukora. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nanone yakomeje ivuga ngo rwose irababaye cyane kuba umurusi ashobora gufata ibirwanisho nka biriya bikomeye bakabasha kubiha Iran. Ngayo nguko rero ngira ngo murimo murankurikira fresh, nanjye nkavuga nti ndakomeza mbakubita ikintu cyitwa makuru abatari ivumbi tuba kurira mu nda y'isi tukavuga rutireka tuyihutishe tuyageze ku bataramu. Ngayo nguko rero ubwo rurageretse hagati ya Iran, Umurusiya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuba Amerika yagize ubwoba n'urundi ruhande ishobora kugira ishingiro, ariko kandi nk'uko ari igihugu cy'igihangange nta n'ubwoba yari ikwiriye kugira, ahubwo yakabaye nayo ishaka plan B y'ubundi buryo bwose yakabaye ikora. Ariko kugeza ubu ifite ubwoba ngize imbunda zamaze koherezwa muri kino gihugu cya Iran kandi zoherejwe n'Umurusiya. Amakuru bamaze kwakira ndetse banamenye nuko Iran itigeze igura izi mbunda z'Umurusiya, ahubwo bazifashe mu buryo bwa swap, kuko nabo bari babahaye drone noneho nabo babemerera kugira imbunda za karundura. Bagomba kuba harimo n'indege za CU-35. Umunyamerika akimara kumva ko bagiye no kuba hari indege ya CU-35 yashize umutwe hasi, acurika umutwe, azunguza umutwe, avuga ati noneho ubu ngubu umuhaye indege ya CU-35 ni ukuvuga bati baba biteguye igihe cyose twabagaho ibitero iyi ndege bayikoresha mu buryo bwo gushaka kutunaniza kubakubita, kandi byanze bikunze twari dusanzwe tuzi imbaraga zabo ukuntu zingana. Urumva Umurusiya niba agiye kubaha indege, urumva ko tuzasabwa imbaraga nyinshi cyane kuba dushobora guhana uyu wa Iran. Reka dusubire mu yandi makuru, witeka akomeze aguhezagire.